Ni amakuru amaze iminsi itari mikeya acicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, itangazamakuru bigiye bitandukanye, ngira ngo muri iyi minsi nk'ine itanu gutyo mwagiye mubona umukobwa usengera muri ADPR yitwa Kayijamahe Esther, tuyishimire. Ni umudamu wababaje abantu bitewe n'ukuntu yaje kuza kuba mu by'ukuri yakwitaba Imana ku itariki ya 18 z'uku kwezi kwa gatatu uyu mwaka w'ibihumbi 2023. Mvuga iki ndekiki agahinda gakomeye cyane umugabo wa Esther yasigaranye, ngira ngo ejo ku itariki ya 21 z'uku kwezi kwa gatatu nibwo Esther yashyinguwe mu gahinda gakomeye cyane. Umugabo we agaragaza intimba asigiwe n'ukuntu Esther yitabye Imana. Ngira ngo akenshi iyi nkuru yababaje abantu bitewe n'uko ku itariki ya 14 z'uku kwezi kwa kabiri uyu mwaka turimo w'ibihumbi 2023 ubwo umwana wa mbere uyu mugabo yari afitanye n'uyu mudamu yaje kuza kuba yapfira mu nda ubwo yari agiye kumubyara, bisaba process ikomeye cyane nk'abantu mwe birarenze cyane byanatumye uyu mukobwa yitaba Imana ubwo yabyaraga. Yabyaye ku itariki ya 14 ariko kandi ahita ajya muri koma bitewe ngo n'ukuntu yari yananiwe cyane. Yahise ajya muri koma yaramazemo igihe kirenga ukwezi n'iminsi, n'ukwezi hari n'iminsi nyine gutyo kuko yitabye Imana ku itariki ya 18. Inshuti ze, ababyeyi, umugabo bari baramutegereje bazi ko azasubira mu buzima, bazi ko azagaruka biranga. Abantu mwereka tujye dushima Imana buryo umuntu abona ahumeka nuko rajye yiragiza Imana ashimira Imana, kuko ubukire umuntu afite n'akakuka duhumeka, akakuka kagiye byose byaba byarangiye, nta kwikanyiza, reka tujye dukundana. Ni umukobwa wateye agahinda gakomeye cyane, ariko kandi muri iyi nkuru nyuma yuko ashyinguwe ku itariki ya 21 nkuzaniye, ese uyu mukobwa yasize iki? Ese ni iyihe baruwa ikomeye cyane uyu mukobwa asigiye abatuye isi? Ni iyihe baruwa ikomeye cyane uyu mukobwa yasigiye umuryango abantu bamenye iby'urupfu rwe? Ni iyihe baruwa aka kanya yasize? Komeza unkurikire, urabizi nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, kandi nkubwire ngo niba utarakanze subscribe ubikore, kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru tujye twibanira 5-5. Ndakwihanganisha wowe wababajwe cyane n'iby'urupfu rwa Esther Kayijamahe, tuyishimire bitewe n'ukuntu donc yaje kuza kuba yakwitaba Imana. Niba umuzi, turihanganisha umugabo we, ni ukuri mukomere cyane, kandi ibimenyetso so uyu mukobwa yasize byerekana ko n'ukuri yagiye mu ijuru. Uyu mukobwa hari korali yaririmbagamo, ni korali yo muri ADPR, ngira ngo iyi korali yitwa Abesareri, ngira ngo yari uyu mukobwa yari n'umwana wa pasiteri yitwa Revira Kayijamahe, ngira ngo nayo mpamva abantu benshi donc bavugaga bati se ko yitiranwa na se ko ni umupasiteri bitiranwa uyu Kayijamahe. Ni se, ngira ngo uyu mupasiteri yayoboye, ngira ngo n'ururembo rw'umujyi wa Kigali guhera mu mwaka wa 2010 kugeza 2014, ni regional pasteur Kayijamahe, ngira ngo ururembo rw'umujyi wa Kigali yaruyoboye muri iyi myaka nk'uko maze kuza kuba nabikubwira. Uyu mukobwa yasize ibaruwa ikomeye cyane mu bantu benshi bamumenye, mu bantu benshi yasezeyeho nyamara ntibigera babimenya. Uyu mukobwa ni umukobwa wasengaga cyane, ni umukobwa wasengaga cyane, abamuzi baramuzi, inshuti ziwe ziramuzi, uburyo yagiraga neza ku buryo abantu benshi
bamumenye abantu benshi bamenye ko yitabye Imana. Donc inkuru asize imusozi ni inkuru nziza cyane, ndetse ni isomo rikomeye cyane ryo kubanza kwitunganya no kwiyeza igihe ugiye gutaha. Ni isomo rikomeye cyane. Bigeze gukora igitaramo muri iyi korali nakubwiye, aza kuza kuba yatangaza amagambo akomeye cyane ngiye kuza kuba nakugezaho. Nyamara yayatangaje ariko abantu batazi ko uyu mubyeyi ariho arasezera. Abantu bakabifata ngo ni ibintu bisanzwe. Donc aho ingira ngo ni igitaramo bakoze atarashaka, akavuga ko kuba Imana igiye kumuha umugabo ngo ari utuzi. Donc ari like ari ibintu nyine bisa nkaho biri simple. Avuga ko hari ubundi bukwe ngo like uraza kuza kuba wabyumva mw'abantu umwe. Abantu umwe, umuntu yarasezeye, Esther yarasezeye, abantu ntibabimenya. Esther yubatsemo abantu ibyiringiro bikomeye cyane. Donc akagaragaza uburyo ibyo byose abantu bafata ngo ku isi tumeze gutya tumeze gutya, ibyo byose Imana biri kugendera bakorera n'utuzi, kubera ko hari ubundi bukwe nteganyirijwe, hari ikindi ku buryo ari isomo rikomeye cyane. Uyu mukobwa yasize mu bantu benshi bari bamuzi, mu bantu benshi bamumenye. Iyo niyo baruwa ikomeye cyane uyu mukobwa yasize nyuma yuko yitaba Imana. Ngira ngo kuri ubu ngubu nabonye ari bw'abantu basa nkaho bari gusobanukirwa n'ibi bintu uyu mukobwa yavuze, basa nkaho bari gusobanukirwa mu by'ukuri n'ubuzima yaciyemo bwo gukorera Imana. Benshi ugasanga bayifashe nk'isomo rikomeye cyane ryo kubanza kwiyeza, kubanza gukora ibintu byiza, gukundana ku isi like abatuye isi, tugakundana, tukagirana neza, tukabana neza n'abavandimwe n'inshuti like ku buryo ibi bintu ubona ko ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye n'ubundi abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru, abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bitewe
n'ukuntu Esther yaje kuza kuba yakwitaba Imana agasiga urwandiko rukomeye cyane. Hanyuma reka mbashimire cyane mwese mukomeza kubana natwe mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Ibitekerezo ni byinshi cyane kuri aya makuru, n'ubundi bari gukomeza, abantu benshi bari gukomeza ko baracane bamwifuriza iruhuko ridashira, bavuga bati ni ukuri wakoze neza, wagize neza nk'abantu mwe. Ni ibintu ubona ko abantu benshi bari gukomeza kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, reka dukomeze tubane mu zindi nkuru.